Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere. Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku mugoroba kuri wa mbere tariki ya 5 2022. Yego. Nikuru ari bose mu mujyi wa Goma ku batura ubyo mwareko ku baturage bahaturi. Yego, ubwo bwo buri guterwa n'iki byifashe bite kugeza ubu ngo? Yego, wenda kugeza ubu ngubu abaturage yuvuze ngo bagize ubwoba, ubwo umuntu abirebye yabibonera he ubwoba bari kubugaragaza mu buhe buryo? Yego, birumvikana bashobora kuba bari no kubihuza n'amakuru amaze iminsi agarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga, dore ko byagiye bivugwa ko inyeshyamba zafashaga FARDC zagiye. Ibyo byo ntaho byabihuriye n'uko abaturage bashobora kuba bari kubona FARDC idashobora kuzangara nayo mu 28 itsinde. Yego, n'ubundi niyo barimo kugenda bagenda bakandisha, kuko bikomeje kugenda bigaragara ko n'ubundi umutwe wa FDL wagenda gufasha Yego, birumvikana ko kugeza ubu ngubu hari bimwe mu bikorwa nk'uko ari ubitubwiye bita ari gukorwa nk'uko byari bisanzwe, by'umwihariko bikorwa byakorwaga nijoro. Nta baturage bashobora kuba batangiye guhunga nyuma y'uko babona ko ibintu bishobora kuba bibisa n'isaha. N'ubundi ikigaragara abaturage bo ndetse basa naho bahungabanye bitewe na bimwe na bimwe bikomeje kugenda bivugwa y'uko abafashaga inkabo mu bitugu ingabo za FARDC ntibasi naho n'ubundi ipima sabukarindwi, kuko n'ubundi birakomeza kugenda bigaragara ko n'ubundi igisirikare cya FARDC n'ubundi ko nta mbaraga kiba gifite ku rugamba rwo kuhasubika mu Petroa. Yego, birumvikana kugeza ubu hari bimwe mu bintu bikomeje kugenda biba ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku makuru yacu ya kare wari watubwiye ko abaturage bavuye muri Uganda nyuma y'imirwano bari barahunze bari mu marira bitewe n'ibyabo byangijwe, kugeza ubu ngubu nta bufasha barahabwa. Kugeza kuri ubu ngubu Leta ya Kongo Kinshasa na Kinyeri yatangarije aba baturage, kuko n'ubundi bakomeje kugaragaza agahinda gakomeye cyane kuko ibyo bifuzaga ko n'ubundi imwe mu mitungo yabo bagiye basiga mu mujyi wa Goma ndetse na mu mujyi wa Bunagana ndetse n'utundi duce tugiye dutandukanye baratashye, n'ubundi bahungutse bavuye mu buhungiro basanga n'ubundi byarangijwe. Ariko bakagenda bashimangira yuko bamwe mu baturage basigaye muri utwo duce twa Bunagana by'umwihariko muri teritwari ya Rutshuru n'ubundi aribo bashobora kuba baragiye basahura ibyabo ndetse n'ibindi bitangizwa n'intambara yahuzaga umutwe wa M23 ndetse n'ingabo za Kongo za FARDC. Yego, birumvikana kugeza ubu ngubu hashobora kuba hari umuturage ukiri muri Uganda aho yahungiye wa Kongo, kugeza ubu ngubu se atashye hari ikibazo ushobora guhura nacyo, hari imirwano ikigaragara ku buryo umuturage yaguma mu buhungiro? Yahura nacyo ariko n'ubundi niyo yataha, murumva ko n'ubundi intambara n'ubundi ishobora kuba n'ubundi gikomeje, dore ko n'ubundi bikomeje kugenda bitangazwa ko mugereta ya Kongo Kinshasa itari yemera kuba yagiranye ibiganiro n'umutwe wa M23, n'ubundi ntabwo intambara izigera ihagarara kuko n'ubundi bashaka kuzafata ibice bigiye bitandukanye ndetse bakongeraho n'umujyi wa Goma, bakavuga ko n'ubundi barabasaba bafashe umujyi wa Goma bakongeraho n'umujyi wa Kinshasa bakaba babasha kuba bahiri ku butegetsi n'ubundi buhari. Yego, kuki abaturage bafite impungenge kandi tuzi ko igihugu cy'Uburusiya akaba igihugu cy'igihanganye mu bya gisirikare cyemereye intwaro igisirikare cya FARDC, kuki abaturage badashingira kuri icyo ngicyo bavuge ko FARDC yabonye imbaraga zidasanzwe zigiye kuyifasha?
nukuwa ngu abatula jewo imamu wakumeje kukenda wajiri mungi engezu kono neo inambale nubo nishubara kwenye kutubiru udubi muko jahozi nuko nubundi abafashaga ingaboza ingaboza fayo desu za Republika ya Demokrasia ya Kongo nuko uga uri kure makabo karenge kaza abatula jewa ba Kongo Kinshasa bakomeza kugenda bahamiriza ko nubundi umutwe wa Mouvement uzi kurwana cyane kurusha ingabo za FARDC. Yego, wenda reka dukomeze no mu bindi bice ugende utubwira amakuru ahari ndetse nibikomeje kugenda bihabera kuri uyu wa mbere. Dukomeje nubundi nk'ibisanzwe mu bindi bice nuko urebye abaturage nubundi b'umujyi wa Goma kutiri icyo kibazo cy'abateje ihungabana cyo kuba niba kiba yuko umutwe w'Umuvesti ushobora kuba wafata umujyi wa Goma ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye nuko n'ibisanzwe ababashije kujya gucuruza aho bagiye gucuruza ndetse n'ababashije kujya mu tundi tuzi tugiye dutandukanye n'ubundi bagiye n'ubundi urebye nta kibazo usibye icyo kibazo nyine cyabashije kuba cyavuka cyo kuba bahungabana. Yego, wenda tujye ituri amakuru yaho ajyanye n'umutekano ntangambwe mbazirakazwa dore ko twagiye twumva ko hari abaturage bakomeje kuburira ubuzima mu bitera inyeshyamba zikomeje kugaba ku baturage ntangamba zirafatwa na nke ureze ntangamba zari zafatwa kuko kuva bira bintu byabamenyekana bari abaturage basaga 33 bishwe nuko leta ishatse nta kintu yari yatangaza kuri ibyo ngibyo ni nabyo abaturage batuye muri utwo duce twa Ituri n'ubundi baracyategereje inkamba leta kuko ishatse izafata kuri ibyo ngibyo byabaye. Yego, zimwe mu ngamba zigaragara se ko zaba zigiye gushyirwa mu bikorwa yaba ari izihe wenda zatangiye kugenda zigaragara mu rwego rwo kurangiza ibibazo bikomeje kugaragara hariya Ituri. Ubundi ingamba zikomeze abaturage bakomeza kugenda bashingira nuko n'ubundi abaturage baho batuye mu gace ka Ituri bakomeza kugenda bavuga ko akagonya gukazwa umutekano ukomeye cyane nyuma y'uko n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko ari abarwanyi bakomeje kugenda bitwaza intwaro bakomeje kugenda bagirira abaturage nabi ndetse bakabaziza bimwe mu bikorwa byabo kuko mu gace ka Ituri hari nk'abaturage bashobora kuba bagenda bajya nko ku masoko bamwe kujya ku masoko bitewe n'ibicuruzwa bacuruje ndetse batahana amafaranga bagasa naho bagirirwa nabi kugira ngo ayo mafaranga babashe kuba bayabambura. Yego, birumvikana kugeza ubu ngubu ibibazo bikomeje kuba byinshi. Nkawe wenda uherereye mu mujyi wa Goma, hari byinshi ubona twe tutabona i Kigali mu Rwanda. Kuri uyu mugoroba i Kigali turi ku isaha ya saa moya, aho ngaho ho byifashe bite kuri uyu mugoroba? N'ubundi nk'ibisanzwe mu mujyi wa Goma n'ubundi amasaha n'ubundi abasa n'abagiye ameze nk'ayo mu Rwanda n'ubundi mu mujyi wa Goma n'ubundi ni saa moya nk'ibisanzwe. Yego, reka tugushimire cyane, ubwo turakomeza tukubaze uko bimeze mu rukerero ukaza kutubwira amakuru ari buzinduke avugwa mu mujyi wa Goma. Ndabashimiye.